Red Blue JD. Shuti muteza matwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Urwanje ntirugurwa. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Umuhanzi ati urukundo ni iki? Ko benshi bataruvugaho bimwe. Ese urukundo ni amafaranga? Ese uyafite yarugura? Ese utayafite we ntiyemerewe gukunda? Ntabatindiye nimukurikira umukino murumvamo igisubizo. Ngaho mbwira we wabaye iki ko papa na mama wambwiye ngo wavuye ku kazi uhita winjira mu cyumba cyawe urifungiranye? Nawe ahubwo ushatse wandeka nkiryamira nate? Oya sambwira Emmy, ku kazi kawe ntibimeze neza? Nta kibazo ufite mu kazi? Ntese ibyo akugendekeye bite? Reka nate, bajyaga babimbwira none nabyoneye n'amaso. Iki se mwana wa mama? Nate, bamuzi nakure? Nakure wo kwa Vuranga se? N'uwo nta wundi. Urirwa mbaza ngo ndamuze ntuzi ko turi n'inshuti yemi? Namaze cyane rwose. Nakure yantwaye umutima. Uzazange rwose uzi kwitegereza. Nanjye ndi umusore nakure ntiyancika. Ni umukobwa mwiza witonda, uzi ubwenge kandi akamenya guca bugufi no kubaha buri wese. Uwo mukobwa ndamukunda kandi ndamukunda cyane, ubyumve kandi. Noneze kumukunda nibyo biguteye ikibazo? Ndamuhamagara ntanyitare, nanamwandikira ubutumwa ntasubize. Najya no kumureba kanyuma umwanya nate? Oya ntibishoboka Emmy, ubanza hari undi uvuga utari nakurenze. Kandi n'impamvu agenza atyo nayimenye. Yehe, najyaga numva abantu bavuga ko akungitse n'abana mwana. Kuki? Afite amagambo ariko muri uyu mugoroba ndabyiboneye. Reka nukubeshye. Nukubeshye rwose. Nakure n'abana mwana? N'abana mwana. Sha, ibidahuye ni ibyo. Ni nko kwambara inkweto amambata pe. Ndababonye. Ndababonye rwose, numva muzungu iramfashe neza neza. Ariko rero nimba atari wowe twibwiriye wibyishyira mu rwungu. Ko nombibonye ubyishyiramo nk'uko nabikubwiye. Nakuri yubaha abantu bose. Ni muri urwo rwego rero ushobora kuba wamubonanye n'abana mwana baganira. Oya mate, urampunda sinoga. Ukumva abonanye ntibisanzwe. Bana mwana yari amufashe ikiganza, undi nawe amuhanze amaso ntazi ibyo amubwira. Umuntu warangiza ukaje wumva se utazi ibyo amubwiraga nyine? Ntabwo umenye ko nakora acururiza iwabo, bana mwana nawe akaba ari umucuruzi. Nabaganiraga iby'akazi rero. None se ibyo abantu bavuga by'uko bakundanye byo urabyumva ute nate? Ndakubwira ko gukundana kwabo ari nko kwambara inkweto amambata, nawe ngo ngwiki? Ngiye guhekenya ikaramu ubwo ntibyakunaniye divi? Nakunushaka ko ndeke rwose imibare si ibintu byanjye, ndabizi zansinda. Ibyo bintu wishyizemo ndabyanga sha divi, imibare si ibintu byawe ni ibyandese. None se ko ndi nsengera mu wa gatanu nyimubona mwesheke, ubwo wa muntu urumva nzayitsinda? Zana iyo kayi yawe hano. Erega naku, ntukagire ngo uko wayitsindaga niko twese twayitsinda. Nibyo wishyiramo niko nkubwiye, ugomba gutegura ibizamini neza ugatsinda neza. Ibindi ndagerageza rwose ariko imibare yaranyihishe pe. Nibaza n'impamvu bampaye kwiga ibintu birimo imibare bikanyobera. Nuko ukiri mu cyiciro rusange wayitsindaga cyangwa sha watangiye kurangara? Ndangazwa n'iki naku? N'abasore. Guseka sista rwose. Mbwize ukuri bizi, urabizi ntacyo nagwisha nako rwose. Nyine urabyumva, abasore batesha umutwe umuntu ntabwo babura. Ariko mfite intego. Uramenye wa mwana utazadukoza isoni? Ntabwo nabikora, ni ukuri. Nabonye ukuntu umwaka ushize mu ishuri ryacu abakobwa nka batatu batwaye inda, shangira ubwoba pe. Natwe rero kwiga tukarangiza na kaminuza siko byari byoroshye divine mwana wa mama. Ndabyumva. Abo basore yewe n'abagabo bashatse ntibabura kugutesha umutwe. Ariko icya mbere mu buzima njye nkubwira ni iki? Kugira intego. Yes, kugira intego. Ukiyemeza ko hari aho ugomba kugera. Ukiyubaha. Ukavuga uti nini twara ntibizangira aho ingaruka wowe ubwawe. Kuko iyo utariye gutekereza ngo mama, ngo papa, ngo mukuru wanjye cyangwa murumuna wanjye, kuko hari abandi ntibikunda, wowe ubwawe.
kuko inshuti ya mbere y'umuntu ni wubwe. Ndabyumva kandi nkunda kungira inama nako. Intego yawe rero ni ukwiga ugatsinda ukajya muri kaminuza nawe. Ariko si ubwo umuntu ahunze nanjye nkumva mukunda byagenda bite sisi. Icyo kibazo kirakomeye. Sinakubwira ngo hari igihe runaka cyo gukunda. Ariko burya urukundo biterwa n'uko umuntu yarufashe. Icyerekezo yaruhaye n'intego yarwo. Nyine kwari ubwo byanga ukumva muri benshi harimo umwe umutima wawe wishimiye. Wibuke icyo twavuganye bwa mbere kugira intego. Ese iyo duhine umwana uri mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye ubu nonaha intego yawe ni ugukundana n'umusore runaka? Ese mukundanye mwaba mugamije iki? Ese murumva igihe cyo gukunda kuri we kigeze igereranyije n'imyaka mufite? Ese uko ari ureba nonaha kuko muri kumwe inzira y'ubuzima ikaba ikiri ndende aho ntuzagera ibona kugahura n'undi ukumva umwishimiye kurusha wa wundi? Ko numva bitoroshye. Inzira y'ubuzima nyine ntiyoroha, bisaba kuyitondamo no gushishoza. Muri byose ugafashwa n'Imana nk'uko mama akunze kubitubwira. Nako ntibaza akabazo gatoya? Mbaza rwose. Wowe nta musore wigeze wumva ukunze ukiri mu mashuri yisumbuye? Mu mashuri yisumbuye nagize inshuti zirimo abahungu n'abakobwa, ariko sinakubwira ngo nagize umukunzi. None se muri kaminuza? Muri kaminuza hari uwo twakundanye, ariko kuko nk'uko nabikubwiye bisaba ubushishozi, hari icyatumye tudakomeza gukundana. None se ubu warangije kwiga bwo nta musore mukundana nako? Uwo nkunda arahari bivuye, ariko buretse kumumbaza. Soma iyo kayi n'igitabo ngufashe kwiga imibare. Yewe nk'uko uriya se ngamije iki koko umugore mwiza? Abana bombi ni abacu, sibyo? Nta bacu rwose, ntugashyigikira umwe rero. Ubukungu akazi umwe ukanga undi. Ariko bana mwana agomba kubaha imikuko aramuruta. Aramuruta se? Ariko nyine bagomba kubaha abana mwana, bombi bagomba kubahana. Sinzi uko nzabigenda rero kugeza ubu. Niba abana mwana uriya ngiye kumubwira akajya iwacu akajya aho ajya kubasimbiza. Ni igitangaza rwose. Ibyo aribyo bituma urarurira? Agenda se agenda kubera iki? Ariko mukaruta ndakumva nk'uko nabikubwiye, nuko nabonye bikubabaza. Bana mwana yabyawe na murumuna wawe. Ibyabaye urabizi, tumaze kuvumbura ko inda yitiwe n'umukozi wa mu rugo. Twari twaramuzanye ngo aze kwiga. Murumuna wawe ariyahura, amusigara uruhinja, turamurira akurira. Ntazi ibyabaye, ntazi undi se utari njyewe, ntazi undi nyina utari wowe. Ntushyigikira umuhungu wawe ngo nuko atamushaka hano mu rugo, kubera iki se? None se ko umwana wanjye yavuze ko bana mwana natahava ariwe uzagenda, urumva nabigenza ne ko? Niba afite ahandi ajya azagende, ariko muri ko atakira umwana muto wabwo muziko urarwana n'iki? Ntibishoboka Rucogo, ntibishoboka. Nawe wakubwira ngo uhitemo muri aba babiri rwose urumva? Nagirane se, nagirane. Ujya umva njyewe tubantu utazi rwose mukaru, muri uru rugo nta mwana uruta undi, uranyumva? Ukora imeze kandi ese ubundi ndabyifatamo neko? Ariko se ikibazo ubundi gihari ni iki? Erega abana mwana nawe ubwo arahababarira iyo mugenzi we amucyurira ko yakuze arya imitsi y'ababyeyi batarara. Ahubwo njyewe naza turabonana, arambwira uwamubwiye kujya acurira undi mwana. Mama imitsi, imitsi se iyi, imitsi, imitsi avuga ni iyi? Yamutanzeho iki gituma amucyurira atyo? Ariko ubundi bariya bana ko bakuze bakundana barapfiki mukaro? Aha ubibarize niyo sindizi. Ibyo byumva, ibyo ari byose icyo bapfura kizi kimbwire nyine. Ntajya ni natete wabimbwiye nkurikije ngo eme yikundi uyu mukobwa, nuko bana mwana muca inyuma. Ariko ubwo ni umukobwa wapfa rero? Niwe rwose. Kugeza ubwo umwe adashaka kubona undi koko? Niko bimeze yewe. Umva mukaruta, ngiye kwiruhukira, nibagera aha bombi umbwire nganire nabo. Abashinzi bakaza kuriga bateza impagarara ngaha mu rugo gusa bapfa ubusa. Kuki uvuze icyo abana mwaha? Nitegereje iyi kamyo ndeba uko bapakurura amakaziye bapakira hano muri iyi depo ya Muzehe. Ndatekereza cyane nako. Nyine utekereje iki?
kiyomba naravutse kera ubu ntanje mafite depo nkingi ari nje mufatanya bikorwa uruganda rucuruza ibinyobwa na Humburu zaigera maze kubona ko papa wenyine adashoboye guhaza isoko ry'ina ibyo byuko abantu bagiye biyongera inaha hakenewe undi muntu rwose uranguza ibinyobwa urumva rero ko umuntu uzatera ikirenge mu cyari wowe ngiye bana mwana nzayakora he nako abandi se bayakuraye ubwo abandi bazajya barira nawe urire koko kwa rucogoze kitabuze n'amafaranga ndabizi ti ubuze ko amafaranga natangije umusaza yayampaye umukecuru avuga ko ayajugunye ubwo kubera iki se simbize sikaye mbona rwose mama wacu atankunda abambwirira mu migani yewe niba ari uko abona umuhungu we yigize ikirara njye nkaba nitonda simbizi pe kandi rero bakakuvuganisha akubundi banamwaka kuko mukarucogoza n'inyoko wanyu cyangwa uzabaza amateka yawe neza wasanga nta sano mufitanye kuko ubwo mperutse wanyu yambwiye ibintu byinshi mbese simbizi yewe ni mama wacu kuko mama wanjye nawe bavaga indimwe gusa buriya iby'imiryango biba bisekeje amasano agenda yisubiramo nyamara wabona rucogoza ari we se wanyu kuko mu byo yambwiye harimo ko se wanyu agushyigikiye bityema akahababarira mbabare si uku gusuzugura ariko sinshaka kumva ibimvugwaho muri uruya rugo nako tuvuge ibindi rwose nta wundi sano niwe tuyifitanye nako bose turayifitanye niba nakuze mbona nk'ababyeyi banjye yihangane bana mwa ariko si ubundi kucyo utize nk'abandi bana ishuri rye ninjye winaniwe nako narangije amashuri abanza sinatsinda ndasibira sinatsinda ndongera ndasibira yewe bwa gatatu sinatsinda mana we kuva ubwo mpita mbwira umusaza ngo azanshakira amafaranga ndashaka gucuruza umukecuru arabirwanya ariko nta kindi yari gukora n'ubundi icyangombwa ni ukuriho kandi hari icyo ushoboye gukora kandi ababyeyi bakaba baragufashije gukora icyo ushoboye gusa nubwo nkuze nsigaye numva nakwiga n'umwuga ariko nize rwose kuko abavandimwe banjye baransuzugura ngo ntacyo nzi ngo sinize mbese baranyurira bikambabaza uzabitekereze neza nta myaka yo kwigibaho umwuga wawe wiga nta kibazo uzamfashe se sha turuziranye n'abantu benshi nzagufasha abana mwa nzagukoze rwose bwakira nkwishyura ngo hari inzoga naje kurangura njye mu kazi niyo kugomesha ngo nanjye nigomeshe sha ahubwo se wa musore yazigushyiriye ku igarira ntacyo ndazishyiriraho urakoze kunganiriza abantu mwa ndishimye urakoze nawe nako yambwira sha harya uti byagugendekeye bite n'umuhungu wa rushanga umuhungu yiwe ndakugiye ukureba uwangayiki nakugayiki wayakubera ikishe kugira ngo yerucogoza umukobwa amubesha amube na zera kiri hakiki wowe ikosha wowe mbiko narinzi ko nta mukobwa n'umwe wakunanira ubwo byagenze bite nanjye niko narimbise rero ruyego n'ibya bindi noneho akunze akankundira nahita mba mu byo ndimo bose ko ukagira utashye njyewe mwaronka Raseka Eme, ukajirute Uzishishwe ni chiko Waruzi kwanza mapadri shisha kwa mbuzi Aibu mwisha mwuse sa mwuse Yewe, ura njidishu nuko muzi eme imyaka tumaze turi inshuti ni myinshi unzi iki abakobwa bacu ndetse n'abubizeye ko muzabana bibabarika baragiye abo baramaze abazi ubwenge bagakora kabo karenge kare baramaze barayishakira abandi
Hane mukarija singi hashigi akabona kuri bure. Ugende wabesha akije. Ese uwe kuvuga uko ngaho wataruko. Aha. Ayaura kabije. Nakura yemiri yesi kubigize ko nabigenza gusuko. Ndagumbiza kuri. La musabi wabo. Nkabukwa nkamurambike meta y'udashira abiri we no kwitwa nyina w'abana bake oya ta nubi mbwireme uravuga nakure urumva ubwa mwiza w'itonda wahuguje bose uri iyo ufite se w'ubucuruzi siko kadombo bukara kaza la kaza nje bosko ndarenga ngaro ko yivugisha kirike ushatse bareka gufujwe mu wa ubusa yewe mi guko ari umuntu wagutaye yimba bonana ka babona ibazo bonana bivuze none bisobanura iki bivuze ko rero nabubwira ko mushaka agamira karo kagasukura kandi barakurutse ngo nta mwanya yabona shapu none se ukeka ko kugukuba gutya ari ukubere abizune musore bakundanye narabiyemviye umusore zubora ndushigiye ngo nishaje ngo mbone nakure buzuma imitoma sha urumva imitoma reka mubaze andusha amafaranga afite imodoka ziziruti ageze nyigurishe none ntangurimo I'm going to go to the house. Mwere wa chunde Tata, shwini china aku Nuku na kusanza mkawara kuruza mwere mugoro wa wanamu Ndako, yinura nenye mikorele ya anji Kuchimwere ni mugoro wa kenshi sinwara naku umusoro habonye rwose arankorera nkaza kwiherera hano n'abari abantu bona ikintu cy'indenze bana mwa bari abana sanze mukina washinze ishuri ryo kwigisha abana rwihishwa sinashinze ishuri nta bushobozi mfite ndetse bari abana bose nsanganye nabo ni inshuti zanjye nako ndabakunda cyane akenshi ku cyumweru nimugoroba badateka nasangira nabo nuko utinze ugasanga tumaze kurya no koza ibyo twakoresheje sinyumva abana mwa wowe n'abana ni ibintu niyemeje kandi nzakomeza kubikora rwose igihe cyose Imana izabintije ubuzima abantu usanze aha ngaha bose n'abana bafite ibibazo bitandukanye bamwe ababyeyi babo ni abasinzi bombi abandi ba nyina babitaho bonyine bikabananira ntibitabweho uko bikwiye buriya harimo n'abo ngurira amakaye ngo wowe
uko bitekereje te bana mwana nabitekereje kera nako yego arakana twiganaga turi inshuti buri gihe kakaza ntakayi ntakaramu ntankweto kambaye kakambwe ibibazo byako kwabo baraye barwanda kugatariye nibindi nako byakoze ku mutima rero bana mwana ibyawe birandenze ibisanzwe ariko buri umuntu rwose abagomba gufasha mu bushobozi bwe dore reba kariya kana kagakoga urakabona karagahagaze gatamiye urutoki abandi bakina ako kicaye kwibuye niko gasaza kako bari abana se n'inzabonima we na nyine cyabo nakabari akenshi mu muganda abayobozi rwose babareka kutita ku nshingano zabo yego sinakuzuzirana ku ijana ibyo bakenera ariko nibura natumye basubira mu ishuri kuki utambwe gukora ibintu nk'ibi koko ngo ngufashe urabimenye none uhuje uzadufatanye kandi ntugire ngo ababyeyi babo ndabareka bagaterera iyo reka da ati ntamwe ya mbere ntegera abana ubundi nkabonera ababyeyi babo uyo nzabona impambonye ari mu kabari ahita avuga ibyo ntamubajije ati bana mwana kagacupa rwose nkaguze nzi ko naguze amakaye y'abana bana mwana uri umuntu udasanzwe nagukundaga ntakuzi ntiwarunzi nawe sinari uvuzi pe ariko hari ijambo wavuze natuma rigenda gutyo gusa ngo wagira gututanze nagukundaga ahubwo nugira ngo ijoro ndarane inkweto nako ahubwo uretse no kugukunda nzakwizirikaho uti bana mwana njyewe nakure nzakwizirikaho nako ndarota cyangwa urota iki bana mwana urarota se urabona usinziriye niwe tuvugana se cyangwa n'undi ukuvugiramo akubite byawe sinjyewe kubibwiriye se niba utananshaka sinzakuvaho bana mwana ngo ntugira ngo bazanyimenera umutwe koko kandi se bawukumena wabizi nako bana mwana nta muntu n'umwe nigeze mbwira amagambo abiri nkubwiye ndagukunda uzakwizirikaho uzakumenya umutwe uzaba ushingiye kuki nishimiye kunkunda nako kandi uzanyizirikaho wenyine ahubwo tuzizirikanaho kugwe ngo nubona ngiye kumva umupira n'uwo ari kumwe n'uwo ari kumwe aha ubwo umupira urusha agaciro umukobwa wawe reka mbe nifunze kuyifunze se uwo umupira wumva gutarangiye yego umupira ndawukunda ariko nanone sinawugiranya n'abakobwa banjye foromi nk'uyu mukobwa wanjye tufite ikibazo yewe umupira wanjye nakure n'uguheta divine mfite inema cyangwa n'ubucura bwanjye umutesi ese mama ndabyita ikibazo ndabyita umugisha ubu koko ndabyita iki nanga iyo utangiye ibyo byawe kandi foromi yewe ni ukuri igihe ibya nakure bimaze kunyobera umenya rwaye kuki umwana wanjye arwaye iki foromi ni kunkura wabonye umukobwa umusore aza gusura yitwaye mu modoka ye nziza akanga kumwakira nyabo nyamara haza ugendera ku igare akabaduka n'imizi n'imiganda aseka cyane yishimye akamuhoberana urukumbuzi nk'utamuheruka kandi rwose nari nigeze kubabonana ku manywa ubwo uzi ushatse kuvuga ndi nandi mwene rucogoza na wa musore kwa rucogoza bareze basibanira umwe n'imodoka nziza undi n'igare ribanyonga ariko impamvu uvuga ko nakura arwaye ni uko uriya musore yemye imbona atamureba n'irihumye ahubwo akwita cyane kuri mwene nyina unyonga igare ego se foromi ndakumva icyo ni cyo cyatumye nkura umutima ngo nakure yari arwaye koko n'impamo y'imana si muzima nkura dore ni yaje ahangaha nimugoroba muri umuntu warakinguye yego nyine ni umukobwa n'usura umusore aricaye ati ndashaka nakure undi arakunda araza ariko yicaye hariya undi yicara mbese kuganira ntibyari byoroshye ko numva se ahubwo wababangamiye foromi niko ubwo wagumye aho ngaho kuko umukobwa aba afite umushyitsi ndarengana nahise nigendera ariko nyine nsiga umwe yicaye mu karere undi ari mu kandi mwumvire nawe ubwo nyine hari impamvu ubyumva se bukeye bwaho rero nyine haje bana mwana yego
maze nakura mwakirana urugwiro ye ateka amwicara ruhande baraganira barebana mu maso ndavuga nti nuko aguhita amataru kwanje nizere ko ntacyo bavuze wa mugore we nabaye ndetse nyine kugira icyo mvuga ngo mbanze mbikubwire warakoze kurindira kungisha inama umva rero Foromine nakure n'umukobwa uzubwenge uzi gushishoza uzi kimubereye n'igitamubereye ntuzigere wivanga mu byo yakwiyamye rwose ubwo ntagiriye umwana wanjye inama nabambereye iki ariko di gose abasore bombi ntabazi guhita muntu nakure umukobwa wacu urangije kaminuza mureka kundane nabana mwana utarize abenge muri uvuye kwiga mu Bushinwa ufite akazi keza koko abantu bino bose ni bamwite injenyeri baramaze reka zihitiremo reka reka bana ndeba ho gutaba bamfotoye nabi naku ndakuzi ntago zigufotora wowe uwagira urcyo ugafotora umunwa wonyine ubundi ugafotora amaso mbese nyine ugasanga wanciye ibice bice wambwiye kugufotora ni wambwiye kukurema muko rekasha reba nk'iyi vrema wari kureka nkabanza ngahindukira neza mbese nyine akubundi ayo mafoto yashakira icyo umukobwa ndashaka kujya muri Miss Rwanda ngo ndabishaka nyine ngomba kwiyandikisha nkazabahagararira mbese nka umustari hane wacu sari umuntu uswe haba tefe kugira inama nka mukuru wawe urumva nakwanga kungira inama se ibyo bintu nibana bitekerezaga bisibe mu bwonko bwawe kuko papa cyangwa mama bakumvisha nabivuga baguhitana aha niganiriraga n'ubundi naku ababyeyi bacu ndabazi ntibanyemerera nubwo mbikunda bwose nzihangana yumvise uko papa yavugaga cyagiye tureba amarushanwa kuri televiziyo ngo mana yanjye umwana wanjye ntiyajya kwiyamamaza hariya biriya bigabo byose byicaye bimureba ariko rero nikutamenya akamaro kabyo naku ni ukuri umukobwa araseruka akagaragaza impano ze ubushobozi bwe kandi turawufite pe niba ubishaka bo wihanganye wenda tubibasobanure muri uyu mwaka ubutaha uzaba ari bwo witabira mbabarira naku sinshaka ikizanteranya na papa cyangwa mama akuwe turi kumwe cyangwa ntituri kumwe ubwo si icyo mvuze gisekeje ni iki mbabara nayo ndangariye kuri telefoni yanjye gatosha mbese reba aya mafoto nawe umbwire nkubwire iki se kandi nyine urebye igihagararo uyu musore n'uyu wahita muwe reka ndebera uyu njye niwe nahitamo urebye indoro ye ukareba inseko ye igihagararo ni sawa kabisa petite sœur zikureba ariko nanone ndebye ubusirimu no mu mufuka sha nahitamo uyu pe uyu musore afite imodoka nziza ifaranga iwe rirajejeta njya numva abantu bose babivuga hari ubwo yaje ku ishuri ryacu sha maze abakobwa bava mu byabo cyane kubona nawe ntacyabaye rwose imodoka ntiyankanga divi kuko ibintu ni ibishako uko yayibonye n'undi yayibona jya wemera naku inaha nta muntu ufite imodoka nziza nk'iyi ni ukuri nushaka kubyemera ndoguhitiramo sha niwe naguhitiramo pe kandi warangije kumpitiramo navuze ibyo ndeba inyuma ariko nanone nawe ntacyabaye ni ukuri benda gusa abantu basa rero umwe afite ku kantu undi ari so kintu nawe urabyumva hari ibindi byinshi umuntu arebaho mbere yo guhitamo inshuti nibyo kurebana nabinigize kandi mushiki wanjye nkunda ay ibyo si byo yemeye haso ni koko soni nzigize hari uhora tuti yewe harora ndoradije tekereza ariko papa na mama bamenye ko uje bukeye wiyiza amafaranga wera kora yanjye gurira yibuze ari ayawe kandi rero aba ari wikeje umuntu aba agomba kwinezeza nyine ntayawe simbihakanye ariko ugomba kunywa mu rugero umuntu utangiye kurara mu kabari akiri umusore uzageraho udatageze umeze ute koko
warangiza rero kavuga ngo nakurera kwanze sama umu mukobwa ubundi wakwemera witwa rushyo ni wahere koko wivuga uwo murenzi we uyu mutuka mbabari n'utumye mero ukomeza ukunate yakogeza ati ngiye kumureba iwabo mukuze yagiye no kuza kundeba koko nate hano niho umuntu we ngo nare ngare reba telefone yaho ukomeza ntiwabona waragiye yo wanyoye nanjye ndijye nagukwepfa wabona urusha nanyo yishyize ko nayize ngira umujinya nkajya kwiyahuza inzoga ariko kuko ntiwabona bidakunda uwo muritsi ugakomeye yego mana kiyunguru yuyere biryame ntawe uri nakunda n'uwanjye uko biyamera kose ikiguzi bizasaba cyose ibintu bivugisha rero genda ariko yemi mise mibi reka nkwibarize ejo mbere y'uko ugenda twavuganye iki urumva nabyiweho ko mayizizira nawe ntukambure rwose ahubwo yibutse ibibazo twavuganye tekereza ko utibuka nibyo twavuganye urabyibuka niwe ariko emi mwana wa mama koko ko papa atanywa inzoga mama akaba atazinywa waretse kubababaza koko ariko urarage si inzoga buri rukubiri ikibazo ufite harurage zinywa koko kandi bigaragara simaze iminsi nkutegereza ngo ndebe ko wamfasha kwitegura kurangiza kwiga nka koko eri ibyo kubigira ibyoroshye kumura mushiki wajye buda rwose ibirori byawe biyagaragi washi urumva zagufa ntibikina ururorere ubwoje mu izuba ryanjye yo gukurikiza ejo bundi waraya wakora iki nakubwiye nk'atari wayuri uba wavuriye amata twemye ibituze mbabare niba mbaruguye rwose mbyutse nigiriye hanze numva ntajya atavugira mu cyumba cyawe nza kureba ureba kandi rwose humura ndi hafi kwimuka ureba se ureba ibiki mugere mwese muvire mu cyumba cyawe ngo mugere yego mana yanjye nate ndakumva yabaye ikiwe nihangana kubwire nabi bana mwaha mubabarira nawe siwe rwose musaza wanjye sinzi icyo yabaye muri iyi minsi pe asanzwemo inzoga ariko ntiyakabyaga bigeza ibi rwose ngewe birandenze rwose ariko ubwo uzi ko ari bwo cyiza ko nta modoka numvise yinjira aha mu rugo se umenya yisize aho yanywereye ngo ateze motora yampamagaye ngo nimbyuke mukingurira araje ihangane nate usubire kuryama dore ntiburacya neza tuzamuganiriza atasinze tuzamuganiriza rwose ibyo kudusebya ariko hagati aho ngaho hari icyo nshaka kukwisabira emi twakuranye nk'abavandimwe ibyo ndabizi twagira icyo tutumvikanaho nkabifatanye atangira kumbwira ko atanshaka ngira ngo ariganirira ariko aho bigeze birakabije rwose ndabizi ko ntavuka muri uru rugo ariko dufitanye isano ntakwiye kumfata kuriya rwose uri mukora ibyo ndemera kumubisa rwose nkajya kuba mu nzu yanjye itaruzura neza nzayuzuza nyibamo nuri kureba ukorera na mama yarumiwe uzamfashe menye icyo nziza kuko ndamubaza akarushaho kurakara no kumbwira amagambo mabi Bosco sinari nakumenya aha amenya se mpaye ubunyitayeho ntayinjira mu modoka nkugeze aho ugiye aho wari ugiye se aho wari ugiye ndabanza nkugeze aho ujya ngenda kumeza nta kibazo ingiriye neza urakoze nari nkiyoborewe ariko ushobora kuba utinya imodoka kubera iki se Bosco navugije amahoni reka ta iyo uriya muntu atagukora ngo akwereke ko nkurembuza ntiwari kwitaba
Ariko se wakumbuza ivugije amahoni zose ukazirukira nta yawe urimo. Nyamara yeza ko barinza gera y'igare, bari guhita uhindukira. Ntugire ngo ntitubizi nako. Ibiki muzi Bosco? Ibyawe n'abana mwana. Ntabwo nande se kandi ko ntabyo ndabizi. Ngira amaso yerekwa biki bindakirebera disiwe. Aha. Ariko kugeza ubu ngubu sindabyumva nako. Sindakumva pe. Ni gute umukobwa uzi ubwenge nkawe wize utureba twese ukaduca amazi ukaduhindura nka sebe nako nyabarongo ugakunda umusore nk'abana mwana. Hindura ikiganiro cyangwa uhagarika imodoka yawe uhungahunze mu Bosco. Ndumva kumva nifite ibitanga uburenganzira bwo kwinjira mu buzima bwanjye bwite. Uhamagana isi imwe no kwivanga mu buzima bwawe da, ariko reka ngire icyo nkwisabira nako kimwe nako bibiri. Wenda kumva Bosco nyine wenda bizinze bishoboka mbese mbabare ntiwambakari umuntu akawe asinziremo aho sibyo murumuna wanjye sinjye umutanga rwose. Niba umukunda wazabimwibwire ko atari ikirura ngo azakurya. Yewe njye mbona acecetse cyane ndamutinya. Namunyuzaho avuye kwiga nshatse kumuhara ifuta arayanga. Kuva ubwo ndamutinya. Kujya izo modoka zanyu mukangisha mwibwira ko mwaziteretesha muri ibeshya kuko ushobora kuba unakunda umuntu by'ukuri. Ariko kuko waje witwaje lifuti n'iyo modoka nziza akabona ko ushaka kumurya umutima. Uvuze ukuri sha. Ubwo rero sha uzashaka undi mwana muganire sibyo? Undi mwana w'umeze kandi emara gukunda ntakirya ntagisinzira nako. Uzahangana rwose umuturi imitwaro yikoreye ndetse nubwo wamuhakanira akabimenya. Yaragutumye ariko ko watinye kwitaba telefone se niwe uguhamagaye inde wa wundi twavugaga mu kanya. Alo nako ndakumva nyuze iwanyu nsanga wahavuye kandi nagushakaga sha. Ikintu cyakuzindukirije iwacu si ubwo ni amahoro we? Iyi ni amahoro narinje kugutumira mbese nako ndagira ngo tubivugane neza. Si bwo bakujyanye tukiri aho kandi tukuruta. Okay ubu ndahuze turaza kuvugana urembwire neza. Bosco urakoze kumpa lift ariko mugenzi wawe niba yakuntumyeho nta makuru nguhaye. Ariko ubu ntabwo urimo ujya kunyereza mukaduta? Oya umushenye wanjye bari bareba uti ariko wihindagitse mucogo sinajya mu bere by'umwana wanjye ntagaragara neza rwose. Urabona rero ko umaze kwambara gira vuba utanyereza. Wa mugana reka ndekera ugenyeje tugende da. Ko bimeze da ko bimeze rwose ariko rero umugore mwiza urumva. Ndakumva buriya nijoro hari ibintu twarahe tutumvikanyeho. Wibigarura rucogo wibigarura udashaka kontera umutima wawe kandi uyu munsi ari umunsi w'ibyishimo rucogo. Sinshaka kwirirwa n'akantu jagahanga mu biro by'umwana wanjye. Erega n'undi ni uwacu mukaruta mari kugusi wabaye ute? Umva sindakubabara rucogo. Kubera icyo ariko bana mwana n'umwana wa murumuna wanjye wavuye mu cyaha mwakoranye cyo kunca inyuma ibyo sinshobora kubyibagirwa kandi mbabara yo kubigarura. Oya kose ariko umwana ararengana mukaruta bira bintu wadukanye byo kumubwira nabo uko umubonye ukamwaka amafaranga yanyu yamwishyure rwose ntabwo ari byo pe. Narabimenye di narabimenye ko ushaka kumushyira mu ishuri ngo akiga gutwara imodoka ngo no kuzikanika. Ese ubundi yarakundegeye yakubwiye ko mwaka amafaranga sinyamusubizi asikiwe? Kose wavuze buhoro ubundi simba namugaburiye nimba bimubabaza azasanga nyina urabyumva? Oya uvuga buhoro ariko nyabuna atakumva. Akabimenya rucogo akabimenya rwose ubwawe urabizi ko atazi ko nyina ariho. Akabimenya yewe niko nakubwiye ikisi akabimenya akamenya ko na nyina ariho. Njya kwinjiza mu karuta mu rwose mukore inkunda ntuzababaza umwana. Nanjye ndababaye niko nkubwiye nyine ndakumva ariko tuza tuzabanza tumutegure neza tumubwize ukuri ariko atabyumvise ubisakuza gutyo.
ndashimira mwe mwese urubyiruko mwaje kwifatanya natwe mu birori bya mushiki wanjye umukobwa mwiza cyangwa muramubona icogoza na Tete Emily murabona rwose kikanze mubereye ijambo amaze kuvuga mwari yumvise kuyambara rero biraharanirwa kare nahoze mbona hari abayimutira bakayambara bifotoza ariko mujye katari yabo ntabwo baza amajoro yaraye kugira ngo ayigereho abantu rero bakiri inyuma ntababwira ngo kuraje mukorane umwete muzabigeraho DJ subizaho umuziki twibyinire turikeshe rwose bana mwa wangizi umukobwa mwiza se tukabyina sinshaka kubyina ariko oya shangwina nako ngwina mudufungurira umuziki abandi bana babyina kundeba se ugenda ubyine nta kibazo mbaye ngiye mu nzu ngo umuziki nurangira murambwira nze ngo yerekeze unatutse rwose washatse undi mukobwa wafashe nanjye mbabarira ndakwinginze nako ibi ni ibirori byanjye diplome nyibonye narayivunikiye kandi nyine musaza wanjye niwe ugomba gufungura umuziki nta wundi rero ashaka atari wowe mbabarira uze ndakwinginze ni akanya gatari ko nta kibazo rwose kosa nujagunyiye akana gufashe cyane ahubwo ndikura tubyina utangundiriye utyo ariko mubyo kumva iziki nako muzizi iki nakugize nkimwe umva reka nkubwire nako mushiki wanjye yari ambwiye ngo wabona nziza kuwo mu inzoga uri rwose narasiritse natete arambeshyera ntitwigeze tubiganira ni ukuri nibyo jya winywera n'uburenganzira bwawe nako nzakora iki ngo ubone ko ngukunda by'ukuri koko ntacyo ngusaba gukorera ibyo uzakora byiza byose uzabikorera ubuzima bwawe ntuzabikorere nakure wambabariye kukukanura umutwaro nikoreye singisinzira nibaza icyo mvuze gituma udashaka kunyumva mbabarira rwose mvuze ko ari icyo ubuze ariko nyine nako tubyihorere ahubwo ubyina neza utaryamye ku rutugu kunsumba kuki wunamukandyamaho koko ubwo se urashaka kwerekana iki abandi nuko babyina koko ndakwinginze nako sana ukuboko kwawe kurambike mu gituza cyawe wumva ukomerewe sibyo umutima wanjye uratera ubudatuza kubera ko mbabarira ndikuri mbabarira sha mbabarira tugire n'indirimbo irangire ndagukunda nako ndekure ndabigusabye ngusabye imbabazi ihangane uyu ni umwanya mazi igihe kinini nifuza kugufata mu maboko yanjye tukabyinana indirimbo nziza isesera mu mutima nk'urimo nawe undi mushaka ngo ari ikintu ndekure ko njye ntabishaka muhungu ndekure se nyine ubaye iki nako sigara ubyinana na musaza wawe ngiye kwicara simurekura nako urandekure mi ngukoma murekure utateza rwose rera mu birori byanjye mi murekure kugira gutabara zitabaye nk'uko agira imana ariko ko nakomeje kubona abantu bose biruka barajya hehe nange byanyobeye ariko siwajya kureba oya garukira aho ngaho hataba habaye impanuka ukabona ibintu biri foromi sinagukira n'umutima wawe usanzwe utari muzima wa mugane reka nicara atabara abarwana bakamuhitiramo da cyangwa nkabona ibintu ubwoba bikanteza ibibazo mama yiwe habaye iki mana we sinzi ko abaho ni ukuri mama yiwe abasore barwaniye kwabana mwana nyine ajya hagati y'abashaka kubakiza barangije bamuhuriraho baramukubita bamugira intere ikintu cyatangaje abantu bose ni uko muri bo nta n'umwe winanga urimo bamudishye barangije basohoka birukanka umenye banamwibye ahubwo ngo mwiki mbese ni gutuma abamusabaye igihe ntabwo mbizi mukabaretse n'abandi bantu bari barimo ndagiye kuro ugiye rwose ndebe uko umwana wabonye ubutabazi ahubwo niza telefone papa niza telefone mpamagare nakure maze mubwire ibibaye kuri mwese kuri wowe uyu mwana ntabona umwana umutima rwose mwihoreje bwacu mufure ubuzima bwacu rwose reka tunywe amazi rwose urupfu na rwo rurya abantu si byose
ariko mbega abasore ngo barakirikira bitso we emi ndakunda habe ngo mwene wanjye ararabukwa ubu ni umurindi w'ifaranga sha ni umurindi w'ifaranga magana abiri arahagere ariko nibura baramukosoye azajya gukira atagifite n'urwara rwo kwishima maze nzarebane nawe nzarebane nawe sha umuntu yafite byose birashoboka rega uzi n'ikindi hosiko bana mwana uriya natitondera nakure no kumukuraho njyewe emi nzamukuraho ave ku isi igihe azaba atakigira n'urwara rwo kwishima umukobwa azaguhindukirira sinzi rwose kizatuma nakure yikuramo bana mwana akaba uwanjye sinzi rwose keretse niba nateta atarakoze neza akazi twamushinze nateta ahubwo nzamukubita agera akagira impuhwe akavuga ngo bana mwana n'uwacu ngo mama nabimenye rizagenda rite umuntu wananiwe kubwira nakuri ijambo rimwe twamutumye koko gasheke kaya ko nabonye ari inangahetu urabizi sinari namubwiye ngo amubwire ko biriya bihungu byamukubise basanzwe bafatanya forode no gucuruza ibiyobyabwenge ariko ubundi wabimwibwirije oya ubimwibwiye akeka kubeshya reka ahubwo nzabikore yego sha cyane ko umugoro wari uri mu kabari kuhanywera byaba bifite ishingiro cyane rwose nzagutangaho umugabo ko twari twasangiye ibyo tukanababona babanza kwihugikana nyuma mirwandika rwose uzakahenda ngire ngeze ku bitaro ngasanga ntakure yicaye ku musego w'abana mwana reka ndashenguka ndashira reka cyamushyize urutwe rwacyo ku bibero na wa mushima mu mutwe umujinya uranyica agahinda kakanya bikora biki ariko nawe ugomba kwihangana ugaragaze ko bikubabaje batazakuvumbura uriya mukobwa wansuzuguye akandutisha imbwa nk'abana mwana na tito na nzamubabaza ubuziraherezo njyewe emi ntica abana mwana ndongore nakure maze nkwereke icyo mukorera hari umugore wanjye oya oya reka sha emi umenya urukundo dutekereza atari uko ruri kuko kugeza ubu sindumva impamvu nakura kurutisha abana mwana sinzabiyemera ariko ni hahandi katwimbera inzoga ni hahandi amundutishe ntamundutishe nakure n'uwanjye niyumva mu maraso nkamwiyumva mu mutima mu bwenge no mu musokoro hose abeshya rero azamuwanjye cyawo ko mpaze nako ntihangane ni ukurunywa kandi gasupu gake ariko ni ikigo kimwe cyonyine bibiri nako bitatu bine ni ukuri oya sha ngaho reka nkureke none se urumva umeze ute mukunzi nakize nako banasezereye maze asigaye kugarura imbaraga ubundi nkongera kwikaratira ubaye ikibana mwaka kumfata ukuboko nabona uko ngushimira nako gushimira iki wenda neza wangiriye indwayi sinzayibagirwa izahora iteka mu bitekerezo byanjye ariko nta kidasanzwe nakoze ni ukuri bana mwana njye ndagukunda cyane ku buryo bakwica ntazi uko byari kugenda icyo wankoreye birenze ibyo nari gukorerwa na mama wambyaye sinabura icyo ngukorera rwose ngo ngushimire bana mwana uzankunde nk'uko ngukunda byonyine bizaba bihagije kugukunda ndagukunda ariko ntibihagije nako njye birampagije ibyo biroroshye si ukugukunda ushaka nzagukunda iteka nkiri kuri iyi si na nyuma y'uko nyivaho nanjye nzagukunda iteka abantu mwana kugeza ubu sindumva icyo abagome baguhohoteye bari bagamije nanjye byaranyoye pe menya ntazongera kwakira abantu ntazi mu kabari kanjye nako ariko iyo ubibye bica amarenga umuntu ntabimenye abo basore binjira nawe urebye uko bareba amaso yatukuye bambaye imyenda utamenya aho yaguriwe nshaka kuba imabyeri bari bansabye barabikenze undi muti muti icyo mfa si amafaranga se nuko banywa iza mbere baka iza kabiri zigezemo hagati batangira kujya impaka mbona umwe asingiriye undi nyakumuhaguruka ntimusigeho
sha babaransinjirye biruka igofu umwe yanteya do tan ibindi byakurikiye rwose sinabimenye buriya ntawa bagutumye aho bana mwaka yewe ko nta munsi dufitanye ikibazo sinako kuri ni birara yo byanyuye bitabi siko naringe muri bite nako ni byiza wihangane nahagutanze musaza wawe namugaburiye yewe nabyo arabirya nokuri sinabyemera kuko iyo byamvunnye ndabirira mu rugo ahubwo kuko bansezereye urabirya yewe agomba kubirya kugira ngo atakubabaza rwose ninjye wakoze amakosa mba naguhamagaye nkakubwira ko ndi bugemure ndabashimira mwembi wowe na nakuri uyu nate mwambaye hafi iminsi yose ni inshingano zanjye ariko bana mwana kurinda gato reka njye kwita buri muntu mpamagaye va bosco enda kumva yabwira shane wabonye shane ngure yebi yemi na kure na dakatira mwene wanyu baba ntazi guteranya ne ukurikije uko yitwaye amaze kugutega amatwi yemeye cyangwa niyemeye cha umukobwa namupaki yumva ko bavuga eh uziko namubajije namubeshya ko hariya harara abapolisi bamucunze kugira ngo nako mu bitaro bazahite bamutandikana akabyemera eh ngo ngukuki eh nyine yumva neza urumva atazi abapolisi koko nabwiye ko atabamenya kuko hari abapolisi bambara imyenda isanzwe nyine kugira ngo batabamenye nawe urabyumva ku bitaro hawe hagenda abantu benshi ntiyara kurya ni urushye ni ukuri ko ranja urugo rw'abagabo icyo nshaka ni ukubona uriya mukobwa gusa ugatuza yemi nakubwiye ko aho kubura nakure nzakura uriya muhungu ku isi oya oya umva ibirebana no kumena amaraso byo rwose sinzabigufasha mu yemi nzagufasha ibindi byose bishobora kumuteranya n'umukobwa akunda ariko kwica ni iki anashobora gukora reka niba urukundo ruza kubwo amafaranga ngo be naye ahantu hakure ankunde urayumva ndakumva nzarugura amaraso gusa ubwo oya oya iyo uvuze utyo rwose numva ngize ubwoba yemi kumumenya nta rukundo ugira cyangwa utarakunda ngo wumve ukuntu uryana bosco uzi urukundo ni amafaranga uzi ko iyo mburanye nakure n'abantu amwana umujini uranzi cyaha urumva umutwe ukariya umutima ukadiha mbese nkumva ubuzima bwanjye bwenda guhagara yebwe ikindi twakora rero ikindi twakora igihe uriya mukobwa atemeye ikinyoma cy'uko mwene wanyu acuruza ibiyobyabwenge yifatira icyemezo ushaka nkagufasha kugishaka koko mbabare cyane bana mwa icyo nshaka ndakize ibikize nakubya kugendekeye bite nijere kandi irimo iki bana mwa urabona atari amazi se ngo nipfundure rwose irananiye ariko se ni iki dore ngaya ni amazi sikumva ariko nicyo ushaka ngufashe ko hano ari iwanjye ububiko bwaho bwose mbuzi bana mwa mbabare wababarira ikisi mbabarira umbwize ukuri kuko ntumangiye gusa naku kuri muzima banamwa kuki utarya amafaranga make ariko ntukore ubucuruzi butemewe ngo ngo wiki banamwa nyuma yuko birara birwaniye mu kabari kawe nabwiwe byinshi ngo wiki isaha ku yindi nabaga mpangayitse nzi ko bakujyana kugufunga fungirwa ikisi gucuruza ibiyobyabwenge bishoboka jeba na mwana wowe nyine nabwiye ko bari abasore ari bo mufatanye ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge uriya munsi mukaba mwari mwabinyoye mukananirwa kumvikana mukarwana ngo kugira gute kunywa ibiyobyabwenge njyewe nakomeje kubibika rero ariko nkabona polisi neza ngo gutware kandi mu bitaro yari ihari kugira ngo utacika ndavuga nti reka nze ngusake ariko nawe uri umwana nako kubitara aho nari ndwariye ko amasaha menshi twabaga turi kumwe wigeze ubona hari umupolisi uhaza ngo agire icyo ambaza koko sinahamubonye ariko sinahirirwaga ngo mparare bivuga ko utanyizeye nako
nagusabye iki mbere yo gutangira umushinga wo gukundana nako ko tuzarangwa no kwizerana none ugura nyizera nawe ushyire mu mwanya wanjye nyumve abana mwa numva nkumva iki nako numva kuko utanyizera urukundo rudafite kwizera rwabarugana he nukuri wirakara abana mwa uwo uri nge wakomeza gukunda umuntu utakwizera igice cya mbere cy'umukino urwanje ntirugurwa wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo bana mwana mwakinwe na Rwema Jean Dorokruwa mukarutsa mu mwakiniwe na Gasibire Gentoinette Emmy mwakiniwe na Twagira Yesu Evariste na Tete mwakiniwe na Karangwa Liliane Rucogoza mwakiniwe na Tuyishime Jadofis na Kure mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Muranga mwakiniwe na Katarebe Jerome Foromina mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Divine mwakiniwe na Nyirarukundo Xavera naho Bosco mwamukiniwe na Mukeshimana Musa umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu uwafasha amajwi ni Habakubaho Yacente ni muramuke